BNR buriya bisobanuye iki? BNR se? BNR bisobanuye wenda nka banki nkuru y'igihugu. Yego. Nuko nguko byumva. Niko mbyumva nyine, BNR ni banki nkuru y'igihugu. Yego. Yego. None vuga abanyamakuru nka babiri bo kuri Radio Maria. Kuri Radio Maria? Yego. Ntago mbazi. Wagerageje. Oya, ntago njya mbeshya. Ntago ujya ubeshya. Yego. None uba wumva ijambo system bisobanuye iki? System? Yego. System nyine urumva ni ibintu, ni ikintu nyine kiba kimeze ukuntu nyine cya system nyine. Yego. Nuko byumva. Niko nyuma system nyine mbese ni system. Yego. Yes ya. Okay. None watubwiye nk'ibihugu nka bibiri cyangwa bitatu bituranye n'u Rwanda. Icya mbere ni Ubugande. Yego. Icya kabiri ni Tanzania. Yego. Ya. Nta kindi? Na Kenya n'u Burundi. Na Kenya n'u Burundi. Yego, nuko byumva. Ambo none umwaka wose ugira ibyumweru bingahe? Umwaka wose? Yego. Byasaba ko nakora totari. Gerageza. Keretse mbitekerejeho. Harya ukwezi ko kugira ibyumweru bingahe? Ukwezi se? Yego. Ukwezi kugira ibyumweru bine. Bine. Ubwo umwaka? Umwaka. Yego. Gereranya. Ubwo umwaka ugira amezi 12. 10 ibyumweru 44. Ibyumweru 48. 48. Yego. Aha, ikindi kibazo aha ngaha. Inote ya 5 utayirebyeho ishushanyijeho iki? Ishushanyijeho convention. Ishushanyijeho convention. Nta kindi kintu kiriho? Hariho n'agaseke. Agaseke. Yego. Aha. Ni kamwe ni tubiri? Ni kamwe. Ni kamwe? Yego. Ambo ikindi kibazo aha ngaha rero, ninde mu bantu bawe baba bo muri famille cyangwa mu nshuti zawe wakitangira ugapfa we akabaho? Mama wambyaye. Mama wawe wakubyaye? Yego. Wenyine? Wenyine. Yego. Ikindi kibazo, Europe hariya haba Ubufaransa, Ubudage. Europe iba kuwuhe mugabane? Ku mugabane wa Aziya. Ku mugabane wa Aziya. Yego. We nuko byumva umuvandimwe. Minaroc ni ministeri. Minaroc se uyizi se? Ndayizi. Ujya uyumva no mu makuru kuri radio. Yego. Iyo ministeri ishinzwe iki? Ni ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu. Ni ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu. Yego. Ambo ikindi kibazo, bagufatiyeho imbunda bakakubwira ati vuga umubare wa nimero ufite muri telefone yawe, wapfa cyangwa waba? Subiramo numve. Bamfatiyeho imbunda. Yego, bakakubwira ati vuga umubare ufite muri telefone za contact z'abantu. Yego. Uwo mubare wawuvuga? Nawuvuga. Ni zingahe? Ni imibare 10 ariko iyo mfite mu mutwe y'abantu ni myinshi. Yego. Urakoze cyane. Ambo ikindi kibazo, uramutse ushaka kubaka inzu mu kibanza cyawe, Imana ikakubwira ati irubakishwa n'amaturo watuye, iyo nzu yagarukirayo yarangira? Amaturo natuye? Yego. Iyo nzu yaba ari nini cyane. Yaba ari nini? Yanakuzura. Yakuzura ugereranyije n'amaturo watuye? Amaturo natuye ni menshi. Ni menshi? Ni menshi cyane. Mugabo uvugisha ukuri. Ni menshi pe. Yego. Ambo ikindi kibazo, uhawe amahirwe yo guhitamo ikintu kimwe uzajya ubona ku buntu ukuyemo amafaranga, wahitamo iki? Nahitamo ubuzima. Oya, ubuzima bwura bufite. Ku buntu. Yego. Ikintu uzajya ubona ku buntu aho wajya hose dukuyemo amafaranga. Yego. Icyo kintu cyaba ari iki? Icyo kintu? Yego. Base dukuyemo amafaranga. Yego. Ni ukwiberaho mu buzima bwiza. Ubuhe icyo kintu ni iki? Tubwize ukuri mugabo. Mugabo tubwize ukuri. Icyo kintu? Yego. Ko byamera kose. Yego. Yego. No kwinywera inzoga. Ni byeri? Byeri. Yego. None mugabo, buri muyegisi cyangwa buri mukobwa mwakundanye. Yego. Aguhaye inote y'1000. Yego. Bwakira ugize amafaranga angahe? Amaye inote y'1000. Yego. Ayi amaye inote y'1000 yonyine se nta yandi yandi? Yego. Bwakwiyangiza angahe? Yego. Icyo 1000 nyine yaba mpaye. Wakundanye n'umwe? Yego. Wakundanye n'umuntu umwe? Yego. Ubwo ni ukuvuga ngo mu ex bawe baguhaye amafaranga ubwo wacyura 1000 gusa. Yego. Ambo ikindi kibazo rero, turimo tugana ku musozo. Ikindi kibazo. Ikibazo kiri ahangaha kiravuga kiti ambo bagufunze bakakubwira ngo urasohoka ari uko sheri wawe aguhamagaye kuri telefone, aho hantu wahamara igihe kingana gute? Ni igihe gitoya. Kingana gute? Ntabwo byarenga umunsi. Ntabwo byarenga umunsi. Yego. Okay. None mugabo turimo dusoza, hari impano ufite? Impano? Mu mpano uzifite? Mu mpano ndazifite. Tubwiremo nk'ebyiri cyangwa eshatu. Ebyiri cyangwa eshatu? Ndi umwubatsi. Ndi umushoferi. Yego. Ntabwo uzi kuririmba se byibura ngo uririmbireho abantu bo kuri Kigali Live TV, cyangwa impano wabereka mbese za mpano zagaragarira aha ngaha? Kuririmba ndabizi, nkunda kuririmba indirimbo z'Imana. Yego. Tunyurizeho gatoya mugabo. Ubwo nyine natandirimba indirimbo yakoraye twa Jehova Jireh. Yego. Ngo hari ikintu kinezeza. Yego. Gishimisha umutima wanjye. Ngiyo nibutse ko ijuru ari iryacu, ngatekereza yuko nzaritaha. Icyo gusa, icyo ngicyo gusa, icyo ngicyo gusa kiruhura umutima wanjye. Mugabo turimo dusoza, ugiye mu bukwe bwa ex wawe wa undi mwatandukanye watubwiye, wacuranga iyihe ndirimbo ari we DJ? Enjoy DJ. Ni iyihe ndirimbo wacuranga? Ntacuranga indirimbo yitwa Enjoy. Yande? Enjoy ya Diamond. Urakoze mugabo. Ya. Imana iguhe umugisha. Urakoze nawe. Yego.